Yesuye ku irode bari nimufashe tumuhicyubahiro abo yakuye mu isayo y'ibyaha tumushimire neza yatugiriye kuko yarakoze kandi yagize neza tumushimire neza Yesuye ku irode bari nimufashe tumuhicyubahiro abo yakuye mu isayo y'ibyaha tumushimire neza yatugiriye kuko yarakoze kandi yagize neza tumushimire neza Nibutse ifunguro najya gukora imeze Abantu banseka ngo nzapfa na cyo ni Mariye Kimye Yesu kuba ndinze Abihebye Yesu arabahumuriza Abo bacurira ubwo gupfa Yesu akaba akurama Sanu nararakayo Nibutse funguro najya gukora imeze Abantu banseka ngo nzapfa na cyo ni Mariye Kimye Yesu kuba nyiriho mukorera Abihebye Yesu arabahumuriza Abo bacurira ubwo gupfa Yesu akaba akurama Nimufashe tumuhicyubahiro Abo yakuye mu isayo y'ibyaha Tumushimire neza yatugiriye Kuko yarakoze kandi yagize neza Tumushimire neza Abo yesuye ku irode bari
dufashe tumuhe icyubahiro abo yakuye mu isayo y'ibyaha tumushimire neza yatugiriye kuko yarakoze kandi yakize neza tumushimire neza Nibutse ifunguro najya gukora imeze abantu banseka ngo nzapfa na cyo ni Mariye kimye Yesu kuba ndinze abiheje Yesu arabahumuriza abo bacurira ubwo gupfa Yesu akaba akurama Sanu nararakayo Nibutse ifunguro najya gukora imeze Abantu banseka ngo nzapfa na cyo ni Mariye Kimye Yesu kuba nyiriho mukorera Abihebye Yesu arabahumuriza Abo bacurira ubwo gupfa Yesu akaba akurama Disi humura Iyakoze biriyiza kora nibyawe Urya nakijya kinanira Imana yo mwijuru Umuri mibabaro ya warayizi Abihebye Yesu arabahumuriza Abo bacurira ubwo gupfa Yesu akaba akurama Ngayitse disi humura Iyakoze biriyiza kora nibyawe Imana yo mwijuru nakijya kinanira Imibabaro yawe yose arayizi komera Ahatari inzira Yesu aca inzira Abo bacurira ubwo gupfa Yesu akaba akurama Kukawe kwira Ugewe Yesu nyitaho Nashimi neza yawe
nawe uri alfa na omega ndashimu kuwa kukwawe kwira ubwe Yesu nyitaho ndashimi neza ya